Banyarwanda kazi banyarwanda bakunzi baraditeme banyamujyango buranyarwanda rone impinduka twongeye kubasuhuza muri kumwe nange Ashire Kamana mu kiganiro rubyiruko kanguka kiganiro nkora na n'urubyiruko ruri mu ngeri zitandukanye urubyiruko rw'abanyarwanda bahagurutse kugira ngo icyambere bihe ijambo ku buzima bwabo ijambo bimwe na FPR icya kabiri bakomeze kunyomoza propaganda za FPR na Kagame zerekana ko abanyarwanda bashobora barateye imbere ariko mu by'ukuri ibibazo bikomeje kubugariza ibibazo bishingiye ku rugomo rwa FPR birimo iterabwoba ubwicanyi ubusambo kubishya no kuyobya urubyiruko uyu munsi turi kumwe na James Mugabo nkuko twari twabwiye mu kiganiro cyahise ubushize twari twavuze ko tuzagaruka James Mugabo afite amakuru yakoreye itohoza kubera ko ubwo araza kubabwira n'amakuru aho yayakuye niwuzi uburyo aza kubivuga nge ntabwo nayimuvugira ariko araza no kugaruka ku bwambuzi buvanze n'iterabwoba FPR ikorera abaturage ibambura ibyabo babitse mu mabanki hirya no hino mu gihugu natinze rero ndagira ngo mpikaze James Mugabo abasuhuze hanyuma ahite atangira kuri iyo ngingo y'uburyo abana bari mu kujyanwa mu gisirikare bakicwa bamwe baricwa kubera ko ingabo za RDF nazo za FRDC zirarasa zifite ibikoresho bikomeye bafite imbunda bararasa abana b'abanyarwanda Kagame yajyanye ku ngufu ku rugamba hanyuma abishwe bamwe irengero ryabo ntirimenyekana abagaruwe baraza bati nimushyingure kandi muceceke ntituzamuve muvuga James Mugabo agiye kubabwira nyuma yaho araza gufata minota nka 15 maximum nyuma yaho araza no kubabwira ibijyanye n'ubwambuzi bukorerwa abanyarwanda muri konti zabo aho umuntu aba afite amafaranga yajya kubikuza bati nta kintu kirimo ibi kandi nanjye ubwanjye nabyumvise kuva kera bimaze iminsi ni ibintu nzi na mbere y'uko covid itangira murumva ko ari ibintu bimaze kuba karande ndagira ngo muhe ikaze ahita natangira ikiganiro cyacu James Mugabo ijambo ni ryawe kandi uganiriza abanyarwanda murakoze cyane abanyarwanda abanyarwandakazi tuteze urunana ruhanira impinduka tuzaraditeme amahoro y'imana n'abane namo nongeye kunezerwa no gushimishwa no kuba tugiye kuganira muri uyu mwanya ni iby'agaciro cyane nshimira Ashire Kamana nshimira ubuyobozi bwa raditeme n'ubuyobozi bw'umuryango wa Iris batekereje bugategurana na gahunda y'urubyiruko hari urubyiruko rwinshi twakabaye turi ku isaha ariko ntabwo hari bitewe n'impamvu zitandukanye ariko
ndabasuhuje nabo ni impirimbanyi nziza cyane ibi dukora ntabwo tubikora kugira ngo twishure icyo kintu manzanye kuriho uko nabonye kuri social media amasiga si uvuga se kujya bakwishure ntabwo twebwe dukora kugira ngo batwishyure kuko ntabwo turi abanyamakuru nta n'umushahara tugira ibyo ashire warabizi kuko nta n'icyo duhemba urukundo rukomeye dufitiye igihugu cyacu turubyiruko rwanze akarengane rwanze ko igihugu cyacu gikomeza gutobwa rushyigikiye ko igihugu cyacu gitera imbere turi urubyiruko rukunda amategeko rushaka ko nakurikizwa niyo mpamvu duharanira ko igihugu cyacu kiba cyiza ya Ashire Kamana ndagushimira cyane kuko nawe uri inshuti y'urubyiruko kuko uratugeraho cyane ukatuganiriza ukanaduha umwanya natwe tukaganiriza abadukurikira ni muri urwo rwego rero uno munsi tugiye kuganira ambwiye ko duhera ku ngingo y'abana bicwa murabizi ejo bundi abayisilamu cyangwa se abarabu bigambye ko bisha abasirikare benshi b'abanyarwanda muri Mozambique tukibaza tuti ese ni iki bagiye kurwana baba bagiye kurwanirayo ese nuko ingabo zacu arizo z'abahanga cyangwa nuko igisirikare cy'u Rwanda aricyo giciriritse kubera ko nicyo giciriritse kubera ko nicyo gikorera amafaranga make n'abacancuro baciriritse ese iyo bagiye kurwana bagiye kurwanira inyungu z'igihugu baba bagiye kurwanira iki of course ntabwo ari inyungu z'igihugu inyungu za Kagame kuko muri Mozambique n'ahandi hose bari ntabwo igihugu cyacu kibigiramo inyungu kitari y'abafaransa ni kampani icukura peteroli iyo ingabo z'u Rwanda zirinjira ntabwo yigeze igirana amasezerano n'igihugu cyacu bivuga mbihagazeho kandi hakorayo ingabo z'igihugu gusa turazita ingabo z'igihugu cyacu turazita ingabo za Kagame ni KDF Kigali Defense Army yes Defense Force bivuze ngo ibyo bari mu byose ntabwo ari bifitiye igihugu akamaro niba bari Congo bari gufumbiza amagambo ya Congo nk'uko Mubaraka muganga bivuga tubaze tuti bajyemo bate nawe aho uri hose rubyiruko urebe abana bagiye mu gisirikare ejo bundi ni bangaho uzi barangije stonkume bakigira ni bangaho uzi batarangije stonkume batigeze banayikandagira mu baki ujye kureba umubare urasanga batarigeze barangiza stonkume ari bo benshi ese binjira banyuze mu zihe nzira ikikwereka ko RDF aricyo kisirikare giciriritse ni uko bavuga ngo umuntu wemere kujya mu gisirikare agomba kuba yarangije tronko cyangwa yarangije segonderi wa gatandatu yewe n'amakaminuza ariko ugasanga umuntu ajyanye result slip y'igicupuri genzura ko ibyo iyo result slip ari ukuri bikabananira bakaba batabigenza ngo amenye ngo result slip ni ukuri nk'ubu bakoze umukwabo bakavuga ati bano bana reka tubatume ibyangombwa byuzuye sha RDF yasigira musa ibi nkubwira nuko kandi nawe rubyiruko urabizi neza ko hari abana bari bageze mu wa mbere segonderi bigendeye mu gisirikare bari bagejeje imyaka yo kujya mu gisirikare bakagiye urabizi ko hari abangije P6 bagahita bagenda urabizi ko hari abari bageze muri sinyatura bagahita bagenda urabizi ko hari abari bageze muri sinyasiri batari bagakoze ikizamini cya leta bari bari nko mu gihembwe cya kabiri cya gatatu icya mbere bakagenda
ese ko bagenda kandi ko nta ugaruka kandi ko tubabona bagarutse bambaye ibyangombwa byo kubarangije amashuri babihawe ese byemejwe gute kandi batangaraje ibintu byo nshaka kujya mu bagaragariza ko gisirikare dufite atari cy'umwuga ntabwo n'abasirikare dufite ari ab'umwuga niyo mpamvu abashuri bakagenda n'inama bakavuga ati bagiye kunga akabagezeyo none se aravuga arahera avuga ko atajyayo kandi abizi neza uburyo yinjiye nawe ntayandi mahitamo kuko nta kindi yarenzaho ntabwo akora ibintu by'umwuga avuga ngo njye narize amashuri asabwa na leta kugira ngo ninjire mu ngabo ngomba gukorera igihugu kuko ari umurima w'umuntu ngo ndavuga KDF cyangwa RDF uko bivuga simbizi kuko ari umurima w'umuntu binjiramo hakurikijwe amategeko ya nyir'umurima ntakibazo ni nawe utanga amabwiriza y'ibirakorwa bano bana bakora mu nyungu z'umuntu n'agatsiko ke ntabwo bakora ku nyungu z'igihugu yaba gukora ku nyungu z'igihugu twebwe abanyagihugu twakabaye tumeze neza mbibutse n'akandi mwebwe rubyiruko ntabwo kubona umusirikare azenguruka mu bikaritsiye hari ibyo bigaragaza ko dufite umutekano burya bigaragaza ko dufite ikibazo kinakomeye cyane pe gikomeye cyane kitoroshye habe namba uko bimeze kubona umupolisi muri metero ijana harimo na zino kamera za sofiya ubwo nimvuga sofiya nibwo murabyumva neza zino kamera urenza 60% zikakwandikira iyo umuvuduko 60% zikakwandikira kandi muri iyo 60% hagati ya kamera n'indi ugasanga harimo patrol 3 z'abapolisi ntabwo bigaragaza ko u Rwanda ari twebwe igihugu cyita ku bacyo ubwo bigaragaza ubujura n'ubusambo mbese nimba izo kamera barazishyize mu muhanda kugira ngo zirinde impanuka abapolisi gutyo bari mu muhanda bangana gutyo nabiye ubushura burenze ubwo nubuhe uzareba muri zino ngari wowe munyarwanda wumva ko ubwo ashire unyemerewe ubwo namaje no kwinjira mu bindi bice nagenda ninjira mu bindi bice sibyo wowe nta kibazo rwose kuko ikiganiro ukuntu cyateguwe mu by'ukuri njyewe nakoze introduction gusa ariko ni wowe uri mu kugeza abanyarwanda ho amakuru watohoye wakoreye itohoza ariko nubishobora ku bijyanye n'igisirikare hari ukuntu bavuga ngo igisirikare cy'u Rwanda ngo kirakaze ngo kigeze kiratsinda special forces barakaze ariko ndagira ngo uze kwibutsa abantu strategy bakoresha iyo bageze ku rugamba biriya bintu bavuga ngo uragenda imbere nureba inyuma turakurasa ubwo reka ngusubize rwose ijambo wisanzure ukomeze uganiriza abanyarwanda urakoze cyane narigeze kuri zino ngari izo ngari aho abana b'abanyarwanda bamaze kwiga bafite amadiplome ya accounting bafite amadiplome ya hegi history economy geography cyangwa mathematics economic geography bafite amadiplome atandukanye bicaye ugasanga umuntu ntazi no kwandika ugasanga umuntu ni umunyamatiku kubyinira Kagame ugasanga afite inshingano zo gukusanya umusoro wa leta ibingibi ntabwo nabura kubivugaho kuko hari benshi bakinishijwe n'umugabo witwa Jambiye wakoraga mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Rwagitima mu gace ka Rwagitima hirya ya Kabarore wa Rugarama mu murenge wa Rugarama ibi mbivuze kubera ko nzi abaturage benshi barize abacuruzi bararize cyane ni benshi yamenesheje ni benshi yahombesheje ni benshi yakingishije ni benshi yakizute n'imodoka nyinshi zarunzwe kuri polisi
hejuru y'amatikwi kandi ngo ni ngari. Yewe unamusuje mu cyongereza agusubiza mu bigambo atazi nawe, kandi hari abana bagakuza umurimo wa leta nkunguwe neza kuko baba bari gukora ibyo bagize. Tujye muri kino gisirikare rero mbabaze mwebwe mwirwo mugishima. Nge namaje kugitesha agaco nabwiye karabakugasi, nabwiye karabacancu, nabwo baciritse ba fake. Iyo bamaze kwikinjiramo hari sisitemu imwe irimo, genda uraswa uraswe, nugira amahirwe urokoke, ariko niwanga kugenda turakwirasira. Sinzi niba mubyumvise neza. Sisitemu ihari ni genda imbere ujye mu kazi, ntutajyeyo turakwirasira. Bivuze ngo nimba ugiye imbere iyo urashwa uraswa, wagira amahirwe ukaruhuka. Nari naho mbabaza nti ni gute cyaba ari igisirikare cy'ikinyamwuga cy'abahanga, uranyumva, cy'ikinyamwuga cy'abahanga kirimo abana ubwo batari bakageza igihe cyo kwifata imyanzuro mu buzima, ntiye wagisanze ahubwo kari agaco k'igihe. Iyi KDF agaco k'amabanga, umuntu arangije mu wa gatatu primaire, arangije mu wa kabiri secondaire, nawe ubwe ntaragira ubwenge bwo kufata umwanzuro, nawe ubwe ntaragira ubwenge bwo kuba yakwitekerereza ikintu kizima. Uraje umupakiyemo politike, umupakiyemo amasomo n'ibiki byose, umujyanye ku rugamba, uwo ngo azava mu muhanga azahura n'umwana warangije secondaire yiwe neza yarize amasomo ye, yanjye kuvuga ngo ngiye mu gisirikare kubera ko nkunda igihugu cyane, ntago ari kubera ko akari ko kazi gahari, ntago ari kubera ko akari bwo buzima busigaye, ntago nyigiyemo kubera itekanika ry'amanota nakoze. Mfite urukundo igihugu cyanjye, abo ngabo nibahura ku rugamba nibizatsinda. Nindi iki gisirikare cyacu ntago ari abahanga, mubyumve neza, ntago ari abantu bakomeye barenze bafite amasomo arenze, nuko aribo bacancu baciriritse. Mbese nicyo gisirikare cya FPR mwafu, umuntu arabyumve, nacyo gisirikare cya FPR mwafu. Uko niki gisirikare ushobora kujya mutararangiza utaranize, uzi kuvuga gusa no gusoma no kwandika tarize, nicyo cyonyine cyonyine. Abamakanye cyangwa se ubwo ndabwira abantu basaza abazumva ikiganiro kuko bo ntibazi uko bigenda, ariko nimba urubyiruko urabizi ntagwambira kutabizi, hita wicara muri karitsiye y'iwanyu utekereza abantu bagiye mu gisirikare ni bangahe barangije mu wa gatatu segonderi, urahita ubona igisubizo. Ese umbwira nimba umwana yari ikina niyo yarananiranye yabaye ikiheba aho ngaho ku kigo wigagaho cyangwa se aho ngaho iwanyu muri karitsiye, bikagira aho bituma ata amasomo ngo ajya mu gisirikare, uwo mwana ni ryari azagirira igihugu akamaro, azagirira igihugu urukundo, akumva ko akwiye kukirwanya? Nsubiza icyo kibazo, ntabwo bishoboka. Aba basirikare bacu babwira ngo bakorere igihugu, ntabyo bashobora kuko igihugu gikora ku mabwiriza n'amategeko, ntabwo igihugu gikora nk'ikihe, ntabwo igihugu cyemera umuntu kugenda nta kontara bafitanye n'aho bagiye, ntabwo ibyo bishoboka. Ntabwo igihugu cyohereza abantu mu mashamba y'ikindi gihugu nta masezerano y'imikoranire bafite, ntabwo bishoboka. Ntabwo igihugu gishobora kohereza umujenerali ngo ajye mu nama y'abandi bajenerali bahuriye muri EAC ngo ndavuga ibyabaye ejo bundi, kandi u Rwanda rudafite ingabo muri iyo EAC iri muri Congo, ntabwo bishoboka. Kandi bakajya kwiga ku mugambi umwe w'uburyo bagarura amahoro muri Congo, ntabwo ibyo bishoboka. Banyarwanda rero nagira ngo mbabwire yuko ibi mubona batera ubwoba, kubatera ubwoba kwirirwa bazana abasirikare bakirirwa bazenguruka amakaritsiye y'iwanyu
ari nabyo bibaviramo kubarasa no kubica ntabwo ari byo bigaragaza ko dufite igisirikare gikomeye gikomeye ku izina nabwo ntabwo gikomeye abana bacu bajya mu gisirikare cyangwa bajyanwamo nko kugira ngo bigishwe indangagaciro no gukunda igihugu bya nyabyo bakigishwa ububandi niyo mpamvu usanga iyo batashye nta handi baruhukira kugira ngo baze bite ku miryango yabo baruhukira mu tubari mba ndambeshya nimba ndi kukubeshya ureba abana b'iwanyu bavuye mu gisirikare ejo bundi batashye bamaze kwambara uniform basoje amasomo yahariyigako zambwiye ni bangahe wabonye bafite indangagaciro cyangwa wabonye ari bangahe bafitiye igihugu urukundo ubugegera bakuye muri karitsiye sibwo bazanye noneho bageretseho n'ubugome bigishijwe hari ahandi baruhukiye atari mu mayoga ese umuntu nk'uwo nguwo uzambwira ko akunda igihugu cye uzambwira ko akomeye ate u Rwanda rwacu bakwiye kuyoborwa nk'ikigo cy'amabanki ntabwo bishoboka ntabwo bikwiye ntabwo igihugu cyacu ari akarima ko umuntu agenda agahingamo agasaro ntabwo ibyo aribyo icyo ntabwo ari igihugu cyacu rwose igihugu cyacu ni u Rwanda Rwanda rw'abanyarwanda Rwanda umubyeyi wacu igihugu cyacu ntabwo kuba nyakubahwa mutangabugingo wanyu imana yanyu Kagame akiyobora gitoba ntabwo aribyo bivuga ngo igihugu cyacu cyararangiye no niwe warangiye kuko wazagenda n'ibyo bya KDF bye bigende na RDF ye bajyane ngo agendane n'ibyo byose n'ibyo bya FPR birangire ariko igihugu Rwanda ntabwo kizigera kirangira no u Rwanda ruzagumaho aba bana bacu rero bari mu gisirikare ntabwo bari mu gisirikare gikorera igihugu ndabwira abantu babyeyi murabizi abana banyu bari gufumbirwa amashamba ya Kongo murabizi nubwo uramutse uvuze bakumera ni abari kubuza ese ni gute mu gihugu hapfa abantu 50 ntamenyekane aho bavuye kandi twari dufite amakuru menshi ko muri Kongo bari kwica abanyarwanda niyo utari afite nindi utari afite ejo bundi mu kwa kane nindi utari ufite amakuru muri Kongo abantu bari gupfa b'abanyarwanda bari kwicwa mu gihe b'abasirikare nindi utari afite none se iriya mirambo yazanywe n'ikamyo ikajugunywa mu kiyaga ikayonza iyo nkuru kuki itakomeje kuki inkiko zitagutse abo bavuka bagaguka ngo bigende kandi kuri Prince Kid kuri Motion Moses barahagurutse bakayaga inkuru zikandi kanswe abantu 50 bapfa mu gihugu bivuze ko barana abana bacu bari hari Kongo bari bamaze kwicwa noneho KDF yacu ikabura uburyo yegera imiryango yabo akavuga ati reka turohe tujyane irangirane imbumba kajya ntabwo uri bimwe n'iwanyu wari uri mu gisirikare iyi saha utagikona mbwire ngo yagiye igihugu cyacu nta ntambara gifite yagiye ntabwo ubona abana bahabwa ubumenyi bushobora kubadefanda mu buzima bushobora gutuma bavuga ngo nimba igisirikare mbaye mobe cyangwa maze guhagarika imirimo gisirikare ngiye kubaho mu bundi buzima kandi bwiyubashye ntabwo amasomo bayabona kuko ntabwo ari abasirikare nta musirikare ujya mu gisirikare gutyo biramubaho nimba igisirikare kivuze ngo amabwiriza ari ayangahe ntabwo akinjiramo udafite amabwiriza niyo mpamvu
uzasanga muri Amerika n'ahandi hose bafite abofisiye b'abahanga ku buryo umuntu adimobilizwa ariko wasanga icyubahiro afite n'ubuzima abayeho ugasanga ko kwiyakoreye igihugu ariko kubera ko Kagame ahemba neza nka Satani mukorera neza akaguhemba ibibi kuko ibyo byiza kuri we nabyo ni bizimara n'abantu niyo mpamvu aguhemba ibibi niyo mpamvu abana bacu bagenda bagashira bakaraswa bakicwa nabi abana kwicwa nabi cyacu tugahorana agahinda n'intimba mu mutima kuko nta kindi twarenzaho kandi nyamasuko nta kintu twarenzaho ahubwo ni uko muri twebwe tutifitemo ububasha n'ubushobozi bwo kugaragaza amarangamutima dufite nimba umuntu akugiriye nabi vuga ngo bangiriye nabi bakumutiye guceceka nimba umwana wawe yaragiye muri icyo gisirikare muri iyo gurupe ya Kagame akaba atakiri ku murongo shaka amakuru ye ukemera ko umwana wahabwa nk'imbwa basi bageze kumugutwara iruhande baramutwara ariko biramushyingura nk'imbwa banapfuye asaba umurambo w'ushyingura mu cyubahiro kuko ntago abyifari hari igisirikare wajyana imbere y'ibindi bisirikare ngo ufite hari nabahaye urugero n'ingero nyinshi nababwiye ati nimba umwana atarangije wa gatandatu segonderi imini primeri akaba atarageze mu wa mbere segonderi akaba atarize uwa kabiri segonderi akaba atarangije wa gatatu segonderi nk'uko amategeko y'igisirikare yo kukinjiramo abiteganya uwo nguwo ni gute usangira akazi uzaba umusirikare muzima wa Rwanda n'igihugu wabimbwira ute agiyemo kubera inzara y'iwabo agiyemo kubera puresha agiyemo kubera ko bamushutse bakoze ubukangurambaga wangiza ukambwira ngo uwazakorera igihugu cyangwa azakoreramo abamujyanye cyangwa azakorera icyatumye ajya nimba yajyanywemo n'inzara y'iwabo nagerewe agasanga bari kubashima ibyo mu nduba bakabibajyana aho bari ntago azataha nimba yajyanywemo n'ibindi bibazo byo mu muryango nagerewe akabonera kujya akaryama ntago azataha ntago azatekereza ntago kiriya ari igisirikare rwose irani nagacu kamabandi nakoze ashira urakoze cyane muvandimwe yes ndakumva urakoze cyane muvandimwe James Mugabo kuri iryo tohoza wakoze ndabizi ko utigeze uvuga uko warikoze nabo mwarikoranye cyangwa se nuko wabonye ayo makuru ariko icyo nabwira abadukurikiye nuko mu bajyanywe muri iyo mirimo harimo abo muziranye kandi harimo n'abo wenda mwagiye muna bana mu buzima busanzwe nk'uko n'abanyarwanda babana ubwo ndumva twajya kungira yego gatoya nakufasha nakunguraho yego atwe bacu hari abo twafashije kugira ngo bakinjiremo kugira ngo n'abanyarwanda batumva ko turi kuvuga ibintu tutazi hari abo twafashije kugira ngo bakinjiremo muri babandi muzi batarangije segonderi batarangije na primeri batarangije n'iki hari abo twafashe kugira ngo nabo bakinjiremo urakoze nibyo urakoze cyane kudusangiza kuri ayo makuru no gukebura kandi abasigaye ubabwira yuko ntacyo bimaze hariya ni ukujya gupfira ku nyungu za Kagame murajya yo gute ndabizi ko hari abajyanwa ku ngufu ariko n'abajyanywe ku ngufu ibyamaze kugaragara nuko abantu bishyikiriza inzego za leta z'igihugu cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo cyangwa na MONUSCO cyangwa se n'ingabo za East African Community byagaragaye yuko umutekano wabo urengerwa ibingibi uwabihakana azibuke iyi ntambara igitangira hari abasirikare babiri ubona bakiri abana njye ayo mashusho naranayabonye numva ngize agahinda kenshi ariko ni amashusho yagaragazaga abasirikare babiri bakiri bato rwose bafatiwe ku butaka bwa Congo ubona rwose bari mu gihirahiro ibyakurikiyeho ni ibihe
nibyo nibyo ha nabandi bagiye bafatwa ariko abo ngabo ndabibuka eh arundi munyarwanda ejo bundi wishikije FRDC niba giye izina ryiwe cyakindeje muri doc ejo bundi nta n'icyumweru gishize yishikize FRDC n'imbonde ebyiri za ma za automatique arimo machine gun n'indi ya 7 arishikize arabati ngiye rwose ndu munyarwanda ntacyo mpfa n'abanyekongo nange baranshutse ngo nzi arahari nibyo rwose arahari nange narabikurikiye ibyo bintu ubwo rero abakomeza wenda gushaka kubihakana bazi ko turi mu za propaganda cyangwa se tuvuga ibintu tudagazeho bashobora rwose kuzareba ayo makuru bazahita bibona rwose ko hari abantu b'abasirikare bafatiwe muri kiriya gihugu ariko kandi n'abandi bafite ukuntu bageraho bakishyikiriza inzego za hariya ariko icyo nashaka kuvuga nuko wowe boherezayo ku ngufu nugerayo ukabona uburyo uge rwose ushaka ahantu unyura ugende wishyikirize ingabo zyabi za MONUSCO yabi za FRDC yaba niza East Africa Community niba Kongo yarafasha abasirikare b'abanyarwanda ikabasubiza igihugu cy'u Rwanda ikabasubiza leta y'u Rwanda nta kibatwaye itabishe ibyo ngibyo bibereka ko ari igihugu gifite ubuyobozi bugerageza kubahiriza uburenganzira bwakiremwa muntu cyangwa se no kubahiriza ibijyanye n'amasezerano mpuzamahanga arengera abasirikare bafatiwe ku rugamba ubwo rero abakongomani dufite n'amahirwe barabizi ko iyi ntambara iri Kagame uyizana uyibakubitaho barabizi ko atari abanyarwanda ubwo nabyo nukujya dukomeza kubagezeyo nukujya mureba uburyo mwagaragaza nyine ko babohereje ku ngufu kugira ngo n'ubuzima bwanyu burengerwe nta mpamvu zo gupfira Kagame nta mpuhwe afitiye abanyarwanda nta mpuhwe agufitiye uragenda upfire hariya ariko inyungu ziri muri Kagame n'umuryango we n'agatsiko ke ariko wowe ababyeyi bazasigara bafite agahinda yuko babyaye umwana bakagerwa bakamubura kandi wenda wari ufite n'amahirwe kugira ngo uje aho hantu ujyanwe aho hantu ku ngufu ariko hari n'amahirwe kugira ngo nibura ube wakwirengera kugira ngo ubuzima bwawe utabutakaza ubwo rero ndagushimira cyane reka tujye ku ngingo ya kabiri wayifataho nk'iminota 10 ntidutine mu kiganiro niba bishoboka ingingo ya kabiri twari twateguye kandi twari twasezeranyije abakunzi b'ikiganiro urubyiruko kanguka yari iyo kuvuga ubuhamya ufite ndetse n'amakuru reka tubyita amakuru ufite agaragaza uburyo abantu bamburwa amafaranga yabo hariya bakayamburwa mu buryo bw'amaherere bajye kuyaka bati amafaranga yawe ntawahari ntayahari wabaza ute amafaranga yanjye se yagiye hehe ko ntayabitse bati sisiteme yarayatwaye sisiteme yihe bati reka tuguhamagarira umuntu hejuru muvugane uwo muntu yahagera ugahita usubira inyuma uvuga uti ibintu biratunganye nta kibazo mfite kubera ko baba gukizeho iterabwoba niba ushaka gupfa ugukomeze ushake kugarura amafaranga yawe ariko ibi ni ibintu bikabije abanyarwanda ntimukabyumve ngo mwumve ngo ni amakuru gusa biri aho ngaho ni ibintu biteye isoni n'agahinda kuba bikomeza gukorwa mu gihugu cyacu ni ibintu twagombye gushaka uburyo twamagana twivuye inyuma biri no mu bintu byo kwibohora nabira wavuze mu kiganiro gishize wavuze nyine wenda ko abanyarwanda batanigenga cyangwa se badafite ubwigenge wibaza uti hari n'ubujiji bukabije butuma noneho dukomeza no guha imbaraga umuntu dukandamije ibi bintu birimo ukuri ukomeye cyane ubwo reka ngo ijambo ugire icyo ubwira abanyarwanda kuri iyo ngingo yes ma koze kuba mwongeye ku mwanya gusa twagira ngo tuganire kuri kano kantu ese banyarwanda turetse yenda abantu bana b'urubyiruko badafite na konti muri banke batanazi ibyazo babona barya ababyeyi bavunitse babona abanywa batazi uburyo ababyeyi mwavunitse nuhe munyarwanda wumva anezerewe afite umutima mwiza ubohotse wahaguruka akavuga ati ibi mbikesha Kagame
ngo ninze kujya mu ngingo gatoya. Aho wabona, hari wabona uko mwese murabizi ko muhangayitse murababaye mubayeho nabi. Mu bushize nababwiyeho gatoya na ngo kubitsa amafaranga kuri banki biroroshye cyane ndakubikuza. Hari abanyarwanda mwe benshi bafite agahinda, bafite amarira, bafite intimba n'amafaranga yabo. Umuntu agakora akihiringa, agakora amanywa n'ijoro, akarara amajoro, akagenda amanywa, akirirwa atariye, akarara atariye, ari gutegurira ejo h'abana. Twatundi twose bakatumira ugasanga bamuhaye umukuru wo kongera gutangira nko muri 20%. Nk'ubu murabizi hari abanyarwanda benshi, ejo bundi natanze urugero rw'umuntu w'Inyagatare ninze kubwira izina rye, bariye 30 million. Ariko murabazi namwe benshi bagiye bazi hano nzi muri Gatsibo bariye 6. Abajije ati bamujyanye gato muri toilette agakwemye, abati nta kibazo mfite. Ibi bibaho murabizi namwe, wowe uzumva iki kiganiro urabizi, nawe urabizi ko bibaho, urabizi mwene wanyu watatse ko amafaranga ye bayatwaye uhamuzi. Ese batwara gihe tugira ngo twizigame ejo hacu hazabe heza? Ashuranyumva? Yego ndakumva neza. Ndakumva ariko birasa nk'ibigenda bicika, n'ubwo ashobora kuba arimo ikibazo cya connection, ariko nakumvaga. Yego ndakumva ariko harasa nk'ajemo ikibazo cya connection, sinzi ko wowe unyumva. Uranyumva? Abari badukurikiye ndabona dushobora kuba tugize ikibazo cya technique. James uranyumva? Yes, murakoze cyane. Nagiraga ngo mbabwire murabizi namwe nk'uko nari nabivuzeho gatoya connection zitaragenda. Murabizi namwe abaturanyi banyu bariranga amafaranga yabo yatwawe, ese yagiye aya mafaranga yanyatwarwa? Namwe agenda akagura intwaro zimwe zijya kwica abanyarwanda bene wanyu, namwe ahemba bamwe baza kubakandamiza apana abakozi babe, namwe ahemba abakorera urugomo bene wanyu bari mahanga, namwahemba ibikorwa bibi bya mugabo abakozi babyo. Ese twavuga ngo tureke kubitsa muri banki? Ariko namwe murabizi yenda singiye kwamamaza, murabizi ibyo beki bakorera, murabizi, murabizi pe iyi banki ya Kagame ibyo bakorera, murabizi. Singiye kuvuga nabi ariko murabizi, tureke kwijijisha, nta kindi ndengejeho batanyitwara mu mwikoma, ariko murabizi, murabizi pe amarira mugira murayasi. Ese twavuga iki? Twabyita iki? Ese tubwiye ngo mutazongera kubitsa ko nabwo mazaza akaba agatsinda hejuru? Yababaje gusa nyine banyarwanda, banyarwandakazi mu gucunguza uburyo umwete, nagira ngo mbabwire ngo turagana habi, nimba ubitse ibyawe bakabirya wabibaza bakajya kukwaka kwihitishamo gupfa no kureka no kureka ibyagiye bikagenda, urumva ko tugeze habi. Ubu turibaza tuti tureke kubitsa, nitureka kubitsa bazatsinda hejuru, none siko n'ubundi n'ubutaka bwamaze gukodeshwa ubungubu
umuturage ubibiza ubutunzi kamutunze nk'umukodeshi nk'umuntu wakodesheje ibyo tuzabyita iki biragoye nta kintu umunyarwanda afite yose ni ugukodesha udufaranga twayavunikiye natwo twose baratumye ese iherezo ni irihe iherezo ni irihe ikibabaje nkunze ngiye kugaruka cyane ku mibare kuko ngiye nkunda imibare nkunda ibintu bifite fact nuko dutaha ayo mafaranga yacu bayiba tukagerekaho imisoro tuba twabahaye tugashyiraho ayo mafaranga y'ubwisungane mu kwivuza tugashyiraho n'indi misanzu ya FPR n'iyindi yose tugakora n'ibindi byose byatuma leta yacu ibaho neza mbese ikora neza tugezaho iryo terambere ikatugezaho n'ibyo byose byiza tuyifuza ariko bikarangira tubayeho nabi amadeni igihugu cyacu kitazishyura turumvikana kibaza ese aya madeni n'imisoro dutanga kandi bakavuga ibyo twakoze n'ibyo ibyakozwe n'ibyavuye mu misoro dutanga aya madeni aba yagiyeho aba yakoze iki nimba ibyo dutanga imisoro dutanga ari yubaka imihanda n'amazu n'ibiki byose ari amadeni yo aza akora iki badusobanura icyo aya madeni aza agukora twafashe miliyoni ijana z'amadolari zo kugira ngo twunganire abafite imishinga iciriritse ni bangahe bafashwa umunsi ni bangahe birababaje we birababaje cyane noneho ukababara cyane iyo ujya kubona bagushije yewe uriya hari ikintu kimwe cyambabaje kubona leta isinyira katari kugura Air Rwandair ubwikorezi bwo mu kirere mbese kampani yose ikigendanye n'ubwikorezi bwo mu kirere indege zose n'ibibuga by'indege igasinya gutanga 33% by'imigabane yayo icyo kintu cyarandiye kirambabaga mpita nyibaza ni ayo mafaranga bahaye leta yagiye he yakoze iki ko nta gikorwa na kimwe cyagaragaye yakoze yagiye yakoze tukajya kumva ngo nyakubahwa wacu uwo mutangabugingo wacu gafite miliyoni 510 z'amadolari ubwo ni miliyari 510 z'amanyarwanda zirenga hafi 600 z'amanyarwanda rwanda benshi bari kwicira isazi mu maso n'ufite dukeya bari kutumira igihugu kiri gusaba abanyarwanda kugura impapuro mpesha mwenda bakikuriza amafaranga niyo mpamvu igihugu kiri gusaba abaturage ko bakiguriza kandi ari nacyo ayo bakakigurije nabwo yibwa hari undi uturamanye miliyari 600 z'amanyarwanda arayaturamanye igihugu kifite ibibazo kiri gusaba abanyarwanda ko bakiguriza n'abanyarwanda bagerageje gukora ngo biteze imbere udufaranga twabo bakoreye turaribwa tukaribwa n'uwo munyago agahinda dufite tuzagaturwa nande tuzagatura ryari ntikizakorwa kugira ngo iyi ntimba dufite haze umuntu ayitwomore ntikizakorwa banyarwanda ntikizakorwa niki kizakorwa kugira ngo twizere amabanki tuvuge ati nimba mfashe miliyoni 2 zanjye nizishize kuri banki nta muntu uraza kuntunga urutoki nta muntu uragira uti ese gufata miliyoni 5 wajya kuri banki akakubaza iyo wazikuye n'ibiki n'idondidondi kuki batabaza Kagame miliyari 600 cyangwa 500 aho yazifite n'uko idolari ihagaze afite 510 miliyoni z'amadolari 510 ngo bite n'uko idolari rihagaze ubwo wakukareba kuki batamubaza aho kandi uwo twara miliyoni 5 bakakubaza aho zikuye n'icyo zavuyemo n'uko byagenze guhera kuri zeru kugera kuri zeru kuki babikubaza wowe kuki batabimubaza ibi ni ibiki igihugu yagize akarima kehe
abaturage bagira bacakara behe uwashaka gukenesha aramukenesha uwashaka gukiza aramukiza yamara kumukiza akamukindo twabimeze twarangiza natwe kubera ko twamaze guhuma amaso n'umutima n'ubwoba n'ibiki byose byatusanzemo ati mutanga nyigisha ubu haji hari abayishimye ndavuga haji butare uriya wari minisitiri w'intebe uriya wari ufite kaminuza bakayimunyaga bikarangira bayitoshya muna ninde abo muremyi ubu nduva ari abo muremyi Pierre Damien arishimye umuryango wa Rwigara ubu ngubu urishimye n'abandi n'abandi murishimye tujye mu bakinishijwe hano muri imirenge yacu ngeye njya nkunda gutanga urugero muri Nyagatare abakenyeshejwe ntibakeye abambuwe amasambu yabo ntibakeye abatishyurwa bw'ibikorwa remezo bakozemo cyangwa se bakorewe mu mirima yabo mu mitungo yabo ntibakeye ubusa kugenda ntibizakabamo ashe twavuga byinshi nyine nuko igihe ari gitoya ariko tuzakomeza tuganire hano ni mu rugo nawe rubyiruko niba ufite ubushake n'umuhate wo kugira ngo ukore uze uvuge ibintu byubaka igihugu uvuge ibibazo abanyarwanda bafite uvuge agahinda abanyarwanda bafite mbese uze dushakire hamwe umuti w'ibyo twakora kugira ngo igihugu cyacu kitere imbere cyangwa se kive mu mwijima kijye mu mucyo nimba ufite gukunda igihugu byanyabye apana gufana igihugu cyangwa gufana uzaza hano tuganire kandi nanone nimba uri n'umufana w'abantu uzaza hano tujyima akazubaka apana ibyo kujya kuri cano ugatukana uzaze hano hano ni karibu nimero ziba ziriho uzaze tujyima akazubaka ntudushinja ko duhora tunenga buriya hari ikintu mutazi twe dukunda u Rwanda kandi igihugu cyacu cy'u Rwanda Imana yagihaye umugisha yagihaye ubutaka bwiza baragutubabushiramo ifumbire buragenda bakayuka cyangwa muzigo nabyo tuze muzigo tuba twishimye ubutaka twahingaga butukeza nta n'ifumbire igiyemo ubungubu udashizemo ifumbire y'ibigori bya pirate bikorerwa muri laboratwari sha nta n'icyakwera ukuri Imana nta cyakwera Imana yaduhaye imisozi igihumbi uwo Kagame mwirirwa muririmba nta nubwo arakora umusozi wiwe wiwe basi ngo agende igitereke umusozi ariko Imana data yaduhaye umusozi ubwo rw'imisozi igihumbi iduha amasizoni y'imvura iduha n'amasizoni y'izuba ariko umunyagwa yaraje abitoba wo kugira ngo amateka mabi abamubanjije banditse aza yahanaguza amateka meza abanyarwanda atugarura icyizere yaratwangije atwica nabi umutungo wacu arawusesagura ayaca akayarya atayavunikiye ari twebwe twavunitse tukabitsa akabikuza nk'aho ari yadufashije gushaka nawe munyarwanda umushigikire nta muruzi wabuze umukarabye ariko icyiza kibaho ni uko iyo umuruzi akomeje kubaga abandi bakamukarabya birangira aroze n'abo ngabo bamukarabyaga akabamaraho urubyaro ibi mvuga murabizi namwe ubwanyu si uko mumukunda ni uko mumutinya kuko imitungo yanyu yarayimaze byararangiye ariko ko ubu tubwiza nyuko reka tujye mu rwenya gatuye nk'amafaranga abahaye u Rwanda muri bino bigendanye na Rwanda ya Katari yahaye u Rwanda kandi Katari ikaba ari nayo ifite kiriya kibuga cy'Umugesera ariyo kucyubakisha ikaba ifite n'ubutaka hariya cya Nyirangegeni abatahazi nano hagati ya Kabarore cyangwa se mu byapa bya Ngarama na Ryabega hagati aho Ryabega aya urenze Ryabega gatoya na Karangazi hagati ya Karangazi na Kabarore arabita ku cyanyine ngigende katari afite ubutaka bunini aho bavuga ko za kibuga
hari umudugudu barahasenya. Kandi isaha twishimira ko Rwanda yateye imbere. Ese utubwe ko yateye imbere? Njya nibaza ayo mafaranga bayihaye, bahaye u Rwanda yagiye he yakoze iki ko nta gishya twabonye? Amafaranga byanga bikunda ntabwo ari ifaranga, ni amafaranga. Nimvuga ngo amafaranga ashira arabizi, ntabwo agurisha kampani y'indege ngo baguha agafaranga, baguha ibifaranga. Ku isaha igihugu cyacu ndumva cyakabaye cyarishimye amadeni, cyakabaye gifite ingengo y'imari yuzuye, cyakabaye gifite imisoro ndetse n'imisoro yagabanutse. Ariko kuki tuhora tubiganya kandi ibyacu bigurishwa amafaranga ajyanye? Uwo banyeshuri kwiga muri kaminuza agahinda bafite si buruse, bafite agahinda ka kompiyuta. Kompiyuta amafaranga usanzwe yigwa aya tuition. Mbese ubuzima bwaranze burahagarara mu gihugu kugira aho bafata umunyeshuri w'inyipfanikize akaba ari we bafatiraho imyuka ku buryo umwana azajya ajya kurangiza arimo umwenda wa miliyoni zitari munsi ya 15, we n'uwo bazashaka bateranyije nimba bose barize kaminuza ntabwo ari munsi ya 15. None se bizarangira gute? Tuzagwa muri aka gahinda, tugume muri aya marira, tugume muri uku guhomba, muri iki gihombo dutezwa n'umunyago? Duhombe yunguke umwana wajye mu birori mu kureba mace ya miliyoni 20 mu minota 30 sha mu minota 30 harya ngo ni ishyari? Nta shyari tumufitiye, kuko ubuzima bwe ntabwo twamugira ishyari. Buriya ishyari ni ribi, ubwo ni ukuvuga ibintu biteye agahinda. Nta shyari tumufitiye, ni ukuvuga ibintu biteye isoni n'agahinda. Turi gutaka abantu bari gupfa nabi bari ku navuga byinshi amafaranga njyewe kubera ko nakoze muri bino bintu bya Rwanda ngiye bibamo nzi TVA nzi imisoro isanzwe, ibi byose ndabizi, nzi uburyo umunyarwanda ababaye, nzi uburyo umucuruzi abayeho, nzi uburyo n'umuturage abayeho. Ndababara nkagira agahinda iyo mbona abantu babyina ikigo bakimusingiza kandi ari ubanyaza ubamereye nabi, ukabona umuntu baramwangirije barabizi. Ibaze nawe ubuzima bwe barabwangije bamusubije ku isuka, asige na n'urwo rwo kwishima afite wo kugira ngo avuge ngo nakora iki kugira ngo ngaruze ibyanjye, agahita avuga ngo Kagame arabizi. Ashira urakoze cyane, Mane b'umugisha. Yego, ni wowe wakoze ahubwo no kwitanga n'amasaha ukuntu akuze. Ndizera ko nta kibazo cy'umutekano uza kugira, ariko ni jyewe wo kugushimira kuri ubu bwitange n'ubutwari mukomeje kugaragaza muri uru rugamba, kandi ubutwari bushingiye ku gukunda igihugu nyabyo. Ubwo rero reka nkuragize Imana, nshimire n'abari bakuriye iki kiganiro, ku bagize urubyiruko ndibwira ko ngaho mufite uburyo mugeza audio z'ibi biganiro, mufite ukuntu muzigeza ku bandi batabasha kubona za data cyangwa batabasha kujya kuri YouTube, ariko ni ugukomeza kubibasangiza, ni ugukomeza kubatinyura. Intwaro ya mbere, nk'uko imodoka ikenera esanse kugira ngo ibashe kugenda, n'abanyarwanda by'umwihariko urubyiruko, esanse tuzakenera ni ukwikuramo ubwoba. Ubwoba ntacyo bumaze, turabugira ntabwo bibuza umwicanyi gukomeza kutumaraho abacu. Ubwoba turabugira ntabwo bitubuza gukomeza gukena no kwicwa n'inzara. Ubwoba turabugira ntabwo bibuza umwicanyi gukomeza gukoresha izina ry'Abanyarwanda, gukomeza gukoresha ubutaka bw'u Rwanda mu urugomo akorera ba nyiri ubutaka ndetse akanawukorera n'abaturanyi. Dukomeze rero turwanira uru rugamba, kandi nk'uko ubushize byavuzwe
tugomba kururwana tukarutsinda turi nabazima kugira ngo n'izi ndoto dufitiye abanyarwanda tuzabashe kuzigeraho ntihazagira umuntu uzongera kuza kwiba abanyarwanda intambara cyangwa se urugamba rw'impinduka baba bashyizemo imbaraga ahubwo abantu bajye baza bafata urugero rwiza nuko nko tuzabasha kukaza umuco wa état de droit umuco wo kumva ko tuguma kureshya imbere y'amategeko umuco wo kumva ko buri munyarwanda mwaba mufitanye amase n'uwa mutayafitanye niba muyafitanye muzajye mu butabera ariko buri munyarwanda ko aguma ko mu gihugu cye yishyira akizana mwaba muhuje ubwoko mwaba mudahuje ubwoko mwaba mudahuje uturere mwaba mutumva ibintu kimwe tugomba kubana nk'abanyarwanda twese hanyuma abazakora amakosa bakarenga ku mategeko ubutabera bwigenga uzabahana reka mabwire rero ngo naho ubutaha imana ikomeze ibarinde mwakoze kubana natwe mwari kumwe na James Mugabo ndetse na Ashiri Kamana mu kiganiro rubyiruko kanguka naho ubutaha. Kanguka, kanguka, urwana rwaje.